Reka rero nongere mbasuhuze mwese mukurikiye TV 10 nkuko musanzwe mumenyereye iyo mwumvishiriye nanga muhita mumenya ko Paru yageze muri studio. Rero na makuru ya sinema twinjiyemo uyu munsi tukaba tugiye kuganira kuri ku mafilme menshi wenda agiye atandukanye ariko filme ngiye guheraho ni filme nari nababwiye ubushize yitwa Lost Life. Iyi filme abantu benshi baranyandikiye barambwiye ati Paru iyi filme twayikunze ariko ntabwo twasobanukiwe neza uburyo wari wayisobanuye bwa mbere cyangwa se uburyo you know iyi filme imeze gusa twayikunze irasa neza iragize so noneho nagira ngo nongere mbasobanure ubushize nari nabasobanuriye uburyo iyi filme iteye cyangwa se uburyo imeze uburyo izabimeze ibyizajya uvugaho ariko ku bantu benshi bambajije bati nyamuneka twumvishe irimo ibintu byinshi harimo umuntu wabuze umubyeyi undi akabura umwana biteye gute ongera udusobanure neza noneho tuyirebe tuyumva neza. Iyi filme rero ndibuze kugerageza kwifashisha amashusho ubushize nani ababwiye ko ni umwana uburibuze uba ufite umubyeyi mama we niwe abasigaranye wenyine ariko mama we akaza gukenera impyiko akaza kurwara impyiko agakenera impyiko iyi mpyiko rero urumva hagomba kubaho donation hagomba kubaho uburyo bwo kumujyana kwa muganga agashaka uburyo iyi mpyiko yayibona agashaka uburyo runo rugingo rwaboneka umwana akora ibishoboka byose kugira ngo uru rugingo arushakire mama we nubwo biba bitoroshye murabize hano mu Rwanda dukunze kujya tukora fundraising zo kuvuza abanyarwanda bagenzi acha bavandimwe bacu b'abanyarwanda wenda batishoboye murabiza uburyo izi ngingo ziba zihenze no kuzibona memo no kuzivuza uburyo bibe bihenze so uyu mwana nawe rero yakoze ibishoboka byose kugira ngo ashakire urugingo mama we nubwo bitari byoroshye kuko urumva uyu mwana yarasigaye mama we wenyine kandi ntago wenda umuryango wabo wari wifashije cyane reka mbanze mbareke mubanze murebe aka video gatoya kuyu mwana. Semuga wari wahuriye nibibazo cyari mwe uruhuri biterwa n'ibyo cyabukije bibazo deba ngubu ngubu ntagiye gishize ngiye na mama tubuze papa wenda bona na mama naje kuducika ariko none ubwo ngubwo sinshize ibibazo by'inzu akazi ko karazambye none amagambo y'abantu yatuma biheba rwose ukumva ubuzima urabwanze umva umubyeyi rero mayi harya siko numvise bakwita sindumva yagiriye abantu inama yenda neza ariko buri kibazo kiba gifite uko umuntu agicamo icya mbere ni uko ugicamo neza kandi akakivamo neza kuko iyo giciyemo nabi niho abantu usanga bakwita ko wabaye inzirakarengane. Maya reka nshyire dufite sample zawe gufashe hanyuma ukomeze kwihangana turaguha ibisubizo. Yego uwo rero ni umukobwa uba witwa Maya mwumvishe amaganya afite mu by'ukuri yavuga ati nta gihe gishize tubuze papa wacu bivuga ngo hari igice cy'umuryango gikomeye cyari kidahari byibura papa wabi yaza kuba hari yashoboraga kuba yabafasha nawe mu buryo yishoboye akareba uburyo umugore we yabona urugingo ndetse n'umwana we agakomeza wenda n'ubundi buzima bwe yari asanganywe gusa ibi ntago byari byoroshye kuri Maya cyangwa se kuri ya mukobwa mubonye ariko noneho igitangaje muri iyi filime ushobora kuvuga uti se wa mugani kubera iki abantu batateranyije ngo bamufashe kubera iki you know abaganga ko yari yamugejeje kwa muganga ikibazo cyabaye imikihe niba urugingo bari kurubona kuki nyine filime itavuze ngo reka dushaka uburyo abantu babafasha ibyo byose iyo filime yarabitekereje ariko noneho kugira ngo filime ize kuturyohera harundi mugabo nawe biza kurangira arwaje umwana we kandi nawe akamurwaza impyiko uyu mugabo bari umukire irore ikinwa na Irunga n'umugabo musanzwe mumenyereye cyane mu mafilime y'amanyarwanda so uyu mugabo nawe umwana we aza kurwara impyiko akaza gukenera impyiko ndetse akaza kujyana umwana we muri bya bitaro n'ubundi nyina wa Maya arwariyemo aha rero noneho muraza kumva mo skandali
hajemo umugabo w'umukire ndetse udashaka gukinira ku mategeko ngo agendere uko amategeko abiteganya avuge to wenda niba uyu yaje mbere reka bari ujyaho cyangwa se you know we afite amafaranga ashaka no kubikora mu buryo navuga butemewe n'amategeko kugira ngo urwo rugingo ruboneke kandi ni ruboneka umwana we ni uri buze guhebwa kubuwa mbere kubona uru rugingo kugira ngo akize amagara y'umwana we nk'umubyeyi twamwumva kuko ntago yabura umwana we kubera ko you know ngo hari ubundi buryo byagenze ariko nanone ukibaza nk'umuntu ugiye kureba iyi filme ese urugingo ruzabona nyina wa Maya ese urugingo ruzabona umwana wa w'uyu mugabo ese ho uru rugingo nibatangira kururwanira ntago bizarangira wenda rubonetse nyuma y'igihe ugasanga nta numwe rufashije cyangwa se uzarubona se biza mbese amaherezo ya buri murwayi hano azaba yahe cyangwa se amaherezo ya buri famiye azaba yahe reka mbanze mbareke murebe n'iyi scene ntoya ya Irunga aho aza kumenya ko bo ntagakina yitwa Irunga uyu mugabo nawe umwana we aza kubarwaye aza kumenya ko umwana we arwaye nonoho ubwo ibindi wenda tuzabikurikirana muri filime. Bari hano nta kibazo. Umwana wabonye mfite. Ihangane. Byose tubifashwamo n'Imana aho murazaki. Ako rero na gace gatoya nashatse kubereka ko iyi filme ni uvuga ngo nashatse kubereka skandale zishobora kuzaba muri iyi filme. Uriya mugabo mubonye ko yarari kumwe n'umugore. Umugore yarari kumwe nawe niwe mugore we w'isezerano. Uriya mugore urwaje umwana kandi umwana nawe ari uw'umugabo ni umugore navuga wo ku ruhande w'umushabitsi kandi umugore we atazi. Bivuga ngo iyi filme nubwo turi kwibanda cyane ku buryo ngo ninde uzabona uruki urugingo ninde uzaruhabwa mbere ese bizagenda gute ariko harima kandi kantu ka skandale kazazamo ese uyu mugore we w'isezerano azamenya ko yabyaye umwana hanze ese namenya ko yabyaye umwana hanze azareka ko atanga ayo mafaranga yose menshi cyane y'imisago kugira ngo ajye gukiza umwana we hanze so ni filme rero irimo utuntu twinshi tuzaryohera abantu ndetse nako yohera abantu ko iyi filime iri hanze iyi filime uyishaka wajya kuri YouTube kuri channel yitwa Impara Films ukayireba ubu ngubu bigeze kuri season ya I mean episode ya kane season yayo ya mbere episode ya kane so iyi filime rero iri hanze nyamuneka ku banyarwanda bashaka kwirebera filime nzima wajya kuri Impara ukareba kuri Impara Films ukareba iyi filime ubundi nawe ukazaza utubwira uti iyi filime dore ukuntu nayibonye ubundi tukajya tukugezaho n'umuntu nkuko bisanzwe amafilme meza. Uyu munsi rero nkiri muri studio mfite umutumirwa. Hari filme igiye gusohoka mu minsi ya vuba wenda turi buze kubigarukaho gusa nshaka kubanza kubereka trailer y'iyi filme ubundi tukagaruka. Iyi filme yitwa Four Cities. Ni filme yibanda cyane kuyoboka mana. Reka mbanze mbereke script trailer y'iyi filme ubundi ndi bugaruke muri studio mbaganiriza hamwe n'umutumirwa. Tugiye kwigira hamwe ko umuntu arwa intambara nziza yo kwizera. Intambara nziza yo kwizera? Mubari ruhinduke. Nduka se ko ndumwirabura mpenda ku muzungu. Mutima wanjye urabeho. Ihanganira pe. Sinkiza kuhanganira ngeze cyane. Ndaho babaza se nawe ukubisemo? Yego. Nabo aho ukubise ari ku bikorwa byawe, imico yawe. Mbamugore we. Irambabaza. Ndakwiyamye. Babarira ndamuretse. Ndamuretse.
ndamuretse ibyo ntibihagije sinzongera kukubona nka yira kurukuru n'abarukora ntabwo nzabisubiramo ntabwo nzabisubiramo ntabwo nzabisubiramo babarira ntabwo nzabisubiramo ariko ubundi imana ibahuma cyangwa urajya ahangaha ngo nta kazi gahari wajya ahangaha mu rugo n'inzara gusa ubusiri batera urageretse nutwe dufitanye ubukwe nawe soke muri umutwe harimo ubwenge wowe ubwo muri umutwe harimo ubwenge unaraye nte naramutse ibyo birakureba erega shari ni keya nta keya zawe nshaka ntuzongere kumpamagara cyangwa kunyohereza utuntu tutu sms ntazi nese Bruno ntekereza ko tuzategura ubukwe gusa tuvugana nta bukwe mfitanye nawe Bruno nta bukwe dufitanye nyumva neza ndavuze ngo nta bukwe mfitanye nawe urumbwiye nk'ikintu muri iyi minsi kiri bwe cyo gufasha ubyo urwanisha iki Shanga, how many years Shanga? Na police na abi. Bite si. Hello. Hello. Hi. Hi. Zee, wazet mati na kwa sura. Nani fte gaonda ni mama teraniro ariko just uta. Yeah, but it was nice. Thank you. Mo. Mko atinze. Sasa nisikumie dola alafu na wewe uchukue mali zako. Sasa hivi naenda benki. Hebu nikitoka benki nitakusukumia pesa. Wewe usiwe na noma kabisa. Human resource. Muri requirements z'abakeneye akazi ngomba kongeramo recommendations za Kristo. Aba Kristo muri mise nabo ko atari shyashya. Manza nyinshi usangariza aba pasteli n'aba Kristo. Bapfa amafaranga namashyari bikora uko nkubwiye abo nibatihana bazabazwa byinshi itegeko ry'umwami ryaciye iteka ko abadakomeza ijambo rye bameze nk'inzu yubatswe ku musenyi ingaruka zirabategereje byo baka bizasenyuka James ndumva nge nagenda bisigaye ni kuri telefone iki imana itwifuzaho ni ukuyiha umwanya tugasabana nayo ibya Kayisari ukabirekera Kayisari n'iby'Imana ukariha Imana ibyifuzo by'isi bizarangirana nayo niyo telefone kubera kuko abantu bambuze kandi urabona twe turi muri business ndaguha buri kimwe cyose ariko mbere umugore ndakubutsa ko ndi umukristo wo mu mutima umukristo sura burya nago byoroshe ariko hamwe na Yesu turabatsinze Yes iyo ni filime rero yitwa Four Cities uyu munsi ndi kumwe nuwa yanditse ndetse agafatanya nuwa yiyoboye assistant director ndetse akanayikinamo araganje reka nguhikaze muri studio za TV murakoze cyane nishimiye kubana namwe iyi filime duhite twihuta wende iyi filime igamije iki ntago twari tumenyereye amafilime y'iyobokamana cyane nayo twabonaga wabonaga aza umunsi umwe mugiye runaka hari ibintu runaka by'iyobokamana bigiye kubaho akaza nka filime runaka ibi ariko ntago twari tumenyereye filime ibaza ku bintu byose ariko ari iyobokamana yego nubundi nicyo cyaduteye guhaguruka kuko washakaga filime za Kristo z'iyobokamana ukazibura None si filime gusa twabazaniye ahubwo twakoze twishyize hamwe kugira ngo tujye dutanga ayo mafilime ya Gikristo. Rero turi benshi niko naje mbahagarariye ariko icyo iyi filime isobanura imigine. Iyo migine rero ibikiri mu marenga ariko ndabivugaho gatoya. Buriya abantu uko twisanga mu buzima hano ku isi twisanga mu ijambo ry'Imana. Wabubizi wabutabizi wisanga mu ngaruka zo kubaho ijambo ry'Imana rero aha hantu hitwa imigine na hantu hasobanura hantu abantu batuye nuko ngo uko twumva n'uburyo dushyira ibintu mu bikorwa urugero umuntu ashaka kukubwira ati ndagukunda Paru iryo jambo gahita uritera inyoni undaka kukubwira ati Paru ndagukunda ndakwemera Eva ugahita uryakira ukaryakirana ubwuzu nuko uvuga wa muntu uryakiranye ubwuzu atuye mu mujyi wa kane
wa muntu utakirira iryo jambo atuye mu mujyi wa mbere kuko umuntu abantu batuye mu mujyi wa mbere ni abantu bumva ntibahagacira ibyo bumvishe rero filime naho izingiye umujyi wa mbere ni uburyo abantu bumva umujyi wa kabiri ni uburyo abantu bumva umujyi wa gatatu ni uburyo abantu bumva butandukanye na ya mijyi umujyi wa kane rero ukaza ari umujyi witwa ubutaka bwiza hahandi imbuto igwa ikera baba ndibumva bakanakira eh bakanakira yeah. Bagashyira mu bikorwa yeah. So rero tubaye ubuzima aho abantu bumva bibagirira umumaro ariko ntibabiho mwanya ngo babibyaze umusaruro yego wenda reka nkubaze uyu munsi turi mu ruganda rurimo ruratera imbere cyane ndetse rufite umuvuduko ukabije noneho tukavuga iske wenda ko umuvuduko w'uru ruganda uri guterwa na story nyinshi abantu bari kugenda wenda bavugaho inyinshi ziganje ku rukundo inyinshi ziganje ku rugomo n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye noneho hajemo n'inkuru y'iyobokamana ubwo muri ese mugiye kubikora nkaho ari filme nk'umwuga cyangwa mugiye kubikora gusa kubera ko ari urusengero runaka rwahisemo gukora filme ubundi ubwo nitujye eko anyway nta nubwo turi urusengero ahubwo turi abantu bava mu nsengero zitandukanye umudivantiste hawe ikaze mu gaturika mbese umuntu wese ufite imyizerere ya Kristo n'utayifite nawe bitewe nuko buriya umucyo y'umuntu yinjiye mu mucyo ramumurikira uwo nawe turamwakira ariko tugamije kumubwiriza yego agakoresha ya mpano tumuyobora aho hantu rero ubuzima filme ubundi ni ibibazo n'ibisubizo buriya filme n'ibishingiye ni ikibazo kirimo gushakirwa igisubizo n'ubundi ubuzima bwacu tubayemo baba Kristo tuvuga bari mu isi ntibari mu ijuru twirirwa dukora dufacing ibibazo bitandukanye none tuba dushaka kwereka uko umukristo yagakwiriye kwitwara muri bya bibazo ari nacyo gisubizo filime zindi zidashingiye kuyoboka amana ziba zirimo gukemura aho dutandukanye rero niko twebwe tuba tubikoreye mu muyoboro w'ubukristo ariko the same n'abandi turi kimwe ubwo aho ngaho wenda sinzi niba uhisubirizamo ikibazo nari ngiye kubaza gikurikiyeho nari ngiye kubaza ese niba no rugero hari ibyo iyobokamana ritemera no rugero bifatwa nk'icyaha cyangwa se bifatwa nk'ikizira ku mana kandi ibyo bintu bikaba tukaba tubiza uko bihari bibaho kandi kugira ngo wigishe umuntu ngo reka icyaha urabanza ubwo ndi kuvuga muri filime arabanza kijemo meme akivurugutemo none uze abanza hure nibyo bibi by'icyo cyaha n'ingaruka z'icyo cyaha noneho uze kumwigisha umwereka ko hari indi nzira yafata agacamo ese izi filime z'iyobokamana nazo zizajya zica muri izo nzira zose ku buryo niba tuvuga tuti hari abo tushaka kwigisha ngo bari kubusambanyi nyine ariko umuntu akabanza akabujyamo tukabibona mu iyobokamana cyangwa muzajya mubivuga gusa mu magambo oya nitubivuga mu magambo ntabwo izabigeza ntabwo izabikibaye filime ariko buriya hari igihe umuntu areba filime ukabona umuntu arimo kwactinga nk'indaya noneho kuko hatarimo protokole z'indangagaciro zacu za Kinyarwanda ugasanga bisembuye imisemburo y'umuntu uri kureba filime aho kugira ngo yumve ko uburayi ari bubi ahubwo ugasanga ahagurutse kuri filime hajya gushaka umuntu kugira ngo yikemurire yumva yaratukirwa so umuntu arebaga filime neza neza akavuga iyi filime ntabwo nayivana amaso so icyo ushaka kuvuga ni iki mu by'ukuri tuzerekana kwerekana ko umuntu ari indaya ntabwo ari uko ajya mu buriri ngo yambare ubusa bajye muri action ubona abantu kabisa bari mu kirere utamenye icyo ari cyo ku buryo bisembura umuntu nakunze uburyo abanyakoreya bakina amafilime yabo umunyakoreya agutegura story noneho byakwinjira mu muryango ugasanga barabanye ariko rwarukoza soni rushaka kugaragaza ko umuntu ari deep mu byaha ntibabyinjiremo cyane ariko ubusobanuro bw'ibyo bari gukina ukabibona so natwe rero umuntu uzactinga nk'umunyabyaha ashaka kugira ngo atubere urugero rwo kwigisha tuzabikora ariko ntituzakabiriza ku buryo byasembura umuntu kujya mu cyaha
bizaba birimo protocole yo gutuma turinda abantu kugira ngo tubashore aho hantu. Hari scene nari mbonye nkireba iyi filime nabaye nkwigize ikibazo y'umukoresha, kuko wenda iyiri muri trailer abantu batazi wenda imvano y'iyo scene umuntu ashobora gutekereza. So iyo scene yari irimo umukoresha ari kubwira umukozi w'amubwira ati kuva uyu munsi mujye muhayaringa, mujye muhakaza abantu mwabanje kureba background yawe ya gikristo. Mbese ntago dushaka kongera guhayaringa abantu batari abakristo. Nono nkibaza ntariko subwo ntago noneho tugiye kwigisha abantu kwimana akazi ku bantu batari abakristo, noneho bikaza gushyiraho bariyeri hagati y'abakristo n'abatari abakristo, noneho na wa wundi wagomba kukugana ngo umwigishe agasanga ntagakuganye kubera ko ari kuvuga ngo hagati yanjye nawe hari bariyeri. Urakoze cyane manager. Ni trailer ariko buriya mbere yuko avuga cya kigana hari kindi cyari cyabanje, hari ikibazo cyari kiri mu kigo. Icyo kibazo cyari kiri mu kigo cyari kimeze gute? Hari harimo abajura banyereza imisoro, ego babaha budget yo kubakira imfubyi n'abapfakazi bakagenda kwizamurirwa imizu amazu yabo y'ibitabashwa. Noneho kuko manager ari umukristo kandi akizerera ko Kristo yahindura abantu atanga iryo tegeko, ariko niba mwumvishe neza HR yaramubwiye ati ariko se abakristo nabo ko atari shasha. Yego. Mu by'ukuri twashakaga aho ngo kwigisha abakristo kuruta uko turimo kubwira ba bandi batari bo. Ko mubakube ko tubakubiye. Ko donc ko tubigije iruhande. Ahubwo twashakaga kubwira abakristo aho muri mukomeze mu bumucyo. Ntimubi bibazo muri societe. Kandi hari umwambaro wa Kristo mwambaye. Kuko amagani hari n'ushobora kuvuga ati ariko se ko n'abakristo babikora kugiye ntabikora. Kuki ntabikora? Naho rero twashakaga gutunga urutoki kugira ngo wa mukristo urya rusuko wikubira iby'abandi agaruke mu murongo, kuko ari gutuma izina rya Kristo ritukwa hanze. Ya rero naho ngaho twashaka kubwiriza gusa ubuyo tuzajya dukinamo filme ntabwo ari bya bindi byahareruya. Umuntu iyo yumvishe ngo filme z'iyobokamana aba yumva bibiliya haleluya mu rusengero, ni sinematike nyine, ni ukwinjira mu buzima busanzwe. Ku buryo uyireba ukabona aho itandukaniye n'izindi ni muri message. Ariko acting, ishusho, directing, technically ukabona ko kabisa ari filime. Harimo abakinnyi benshi bakina muri iyi filime, wenda baba ubona ari abamama wenda bafite ingo n'iki, noneho umuntu agashobora kuba yatekereza icyo kibazo. Nkunze kukibaza n'abandi bakina filime zisanzwe, abase ntabwo wenda bijya bigongana n'urugo rwawe, umuntu akaba yavuga ati ariko se kuri umubyeyi waje ukicara hano ibyo bugiye mu bya filime ni iki? Noneho nkavuga nti wenda ku bantu bafite indangagaciro za gikristo ho bishobora no kuba byinshi cyane. Umuntu akavuga ati ariko se ugiye gukina filime uri indaya kandi uri pasteli hano mu rusengero, sibyo? Noneho ubwo ibintu ubwizo ndangagaciro ugiye kwerekana nize ubwo mbwira imbogamizi wenda mushobora kuba muhura nazo nizihe mu buryo bwo gutanga ubutumwa muri ubu buryo bwa filime, noneho n'uburyo mugerageza kuzikosora? Icyo kibazo kiracyahari nk'imbogamizi. Buriya imyumvire ni urugendo rugendwa abantu bagakomeza gusobanukirwa, ariko buriya cyane cyane iyo umuntu ataramenya umumaro w'ikintu umuntu ariho, agushyira bariyeri imbere. Buriya gukosora imbogamizi ni ukwerekana umusaruro w'icyo wakoze. Rero gukemura icyo kintu just ni ugufocusinga ku ntego kugira ngo umusaruro w'ibyo turi gukora ugaragare babandi batarasobanukirwa ibyo turiho. Yego. Iyi filime ntabwo iri hanze, gusa ikiri hanze ni trailer, incamake za filime. Yego. Ni filime twifuza gusohora tariki ya 20 ejo bundi kwa gatandatu. Kwa gatandatu ejo bundi. Tuzayironshinga mu buryo buri online, live streaming. Bitewe n'impamvu z'ibihundi twakayijyanye mu masare yabigenewe, ariko ibihe turimo abanyarwanda bose barabizi. Niyo mpamvu rero tuzakoresha ubwo buryo kuva saa tatu n'igice za mu gitondo. Nicyo gikorwa tuzaba turimo. Ubwo muzayironshingira ku yihe platform ku buryo abantu bashobora kugira? Rwanda Christian Movie Ministry.
Rwanda Christian Movie Ministry. Donc ayo magambo umuntu yatayipinze muri YouTube cyangwa Facebook bahita baguha channel ya ukabona nibyo dukora nibiganu twagiye dukora ndetse na filme twakinye mbere yaho ya rero reka nsaba abanyarwanda iki kintu nibatize amaboko industry ya cinema muri rusange noneho abakristo by'umwihariko baha gaciro ibyiwacu nk'abakristo kugira ngo nabyo bifate indi ntera mu ruhando mpuzamahanga ni filme yubakitse wenda mbere yuko ngusezere hari abantu benshi nkunze kubaza kino kibazo kubera ko filime hari uburyo zigorana gukora hari uburyo busanga zifite bije iremereye none nkamwaza ko se ibi bintu ko abanyarwanda bagiye kubyiyangajamo bakavuga bati tugiye kugutiza umurindi koko udukorere filime nzima natwe tubone ibyo tureba tubone iyo entertainment n'abakristo yego babijemo nyine gukurumva nabo bazabahara ari benshi none ariko nkababaza ese ibi ni ibintu muzakomeza cyangwa ni ibintu muje mu uyu munsi ejo babandi babandi babakunze uko iyo umaze kugira abafana hari igihango uba wagiranye n'abafana bawe so none nkavani mu gihe ese abafana bawe bakomeza bitege ibintu uko bizajya biza niyo bitaza buri munsi ariko tuvuge tuti iyi wenda ni filime irangira ntago ari seri turaza kwibutsa abantu ko iyi filime irangira itari seri noneho tuvuge tuti abantu niba biyangaje mu bintu byawe muzakomeza mu bagenere ibikorwa runaka bizajya bibanezeza cyangwa nime gusa mukoze mukarangiza noneho aho ndagisubiza neza cyane birakubitana nuko turabavuga butumwa kandi buriya ivuga butumwa nakazi ego nakaza umuntu aba afite muri we atashyira hasi ngo bikunde rero twahagurutse nk'abantu batazongera kwicara uyu munsi ni filime irangira ejo bundi tuzaba twabazanye series nyuma ya series twongere tuzane short movie tuzane comedy mbese n'uruganda rwa gikristo rugiye guproduce amafilme ya gikristo ndakeka ko mubazakizwa wenda ari benshi reka rero wenda ngushimire cyane ko witabiriye ubutumire bwanjye mbwire n'abantu bati nyamureka mbwire abantu nti kuwa gatandatu saa 3 ntimuzabure kuri YouTube bizabiri live iyi filime izerekanwa live kuri Rwanda Christian Movie Ministries muzaye muhari saa 3 za mu gitondo kuwa gatandatu mbere yuko mbasezera ubwo ndabasezera mbashigiramo trailer ya filime yitwa Baby Mama. Iyi ni filime ivuga kuri famiye cyangwa se ku mugabo n'umugabo uba waragize wenda twavuga ahashize hiwe agatera inda ariko ntabimenye akaza gushyira ubuzima bwe ku murongo agashaka umugore ariko noneho wa mukobwa yateye inda akaza kumenya ko yashatse umugore akavuga ati noneho nanjye rekanze tubane bivuga ngo uyu munsi uwo mugabo ari kumwe n'umugore we w'isezerano akaba ari kumwe ndetse n'umugore we yateye inda so iyi ni filime rero isekeje cyane ndetse navuga ko ari nziza kubera ko umudirector cyangwa se umuyobozi wayikoze amenyerewe cyane mu mafilime nka The Hustle ya niwe wayoboraga The Hustle mbere ndetse niwe wayoboye filime yitwa Virunga School niba iyo filime mwarayirebye ya kera ya 2016 niba nibuka neza iyi filime kandi ikaba irimo umusore mwakunze cyane witwa Bruno nawe ugaragara muri The Hustle yitwa Rwasibo ndetse no muri Mumpanga film Mumpanga series yitwa Martin reka rero mbareke iyi filime muyire iyi trailer muyirebe ni murangiza wenda ubutaha dushobora kuzakomeza tubabwira iby'i filime ndetse wenda tukaba twanabazanira n'abantu bayikozemo nabo mukababaza byinshi mufite by'amatsiko iyi filime nayo izasohoka ku itariki ya 25 z'uku kwezi kwa gatatu reka mbasigiremo trailer yayo jyewe nitwa Paru ubageza iki kiganiro naho amakuru ya sinema naho ubutaha mugira amahoro y'Imana Bonyama exo. Sigatu mugore mane. Ndebera location yabo nje kubareba. Nzezi jaziwa. Tumaze gukora ubukwe. Ubukwe. Yes my king. Ninjewe your one and only queen. Kwicare tujye ahantu tubigane. Ubwijwe inaga yo guhamagara. Kubera ko umugabo washatse yakora icyo cyo cyose ngo yishi habara rye. Dore urukundo rw'ubuzima bwe. Tucere kumwe. Yes afan. Nje gufata imyenda yanjye n'umwana wanjye. Tujye kubana nawe. Junior Maniba, Queen X, umugabo wawe. Kandi umwana yitanga, n'umusaro uva mu busambanyi bwawe udakinye. Inshuti yanjye, yiguma ngaha. Ugomba gushyiramo metero byibuze 10 hagati yawe n'umugabo wawe.
nanjye mfite condition imwe yonyine kutazigera n'umunsi n'uyu nubahiriza amabwiriza yawe na koroni saba metero imwe ntabwo bayubahiriza aho uri kunsaba metero icumi uracyakurigikiwe